akwiye kugira ubwisanzure usesuye mu gihugu cye akarindwa akarengane ihohoterwa rigacika ntihagire uzira ibitekerezo bye ubuhunzi bugacika ubwo ni bwo iterambere rirambye ryagera hose maze tugafatanya kurengera ibidukikije iyo niyo ntego yacu kurinifatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo wanyuzaho ibitekerezo byacu kandi ntidubutazwe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije kurinifatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo wanyuzaho ibitekerezo byacu kandi ntidubutazwe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije abaturage bose bakennye bagomba gufashwa kwivana ubukene maze umutungo wari ubanza ugakoreshwa inyungu z'abanyarwanda bose niyo mpamvu umunyarwanda unipati yiyemeje kubera umuvugizi maze igitekerezo cyawe cyubaka igihugu cyacu kikagera hose nawe utabasha kugenda kurinifatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo wanyuzaho ibitekerezo byacu kandi ntidubutazwe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije kurinifatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu Urakoze hararahira abadepite 80 barahiri mu byiciro 5 ni ukuvuga ko buri cyiciro kirimo abantu 16 nyakubahwa perezida wa Repubulika mubyemeye abagize icyiciro cya mbere bakwigira imbere bakabagezaho indahiro yabo ayishakiye mediatrice ayinkamiye speciose bakunda ufite Christine barikana Eugene basigaye abo Marceline begumisa Theonisa Safari Bitungura Mye Diogene, Bugingo Emmanuel, Habineza Frank, Habiyaremye Jean-Pierre Celestin, Harerimana Moussa Fazil, Hindura Jean-Pierre, Imaniriho Clarisse, Isabiza Marie Médiatrice, Kamanzi Ernest, Nakanyamashuri Kabeya Janvier. Barafata kubendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'ibumoso bazamura ukuboko kw'iburyo wanyuzaho ibitekerezo byacu kandi ntidubutazwe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije
Jewe. Jewe ahashake mediatrice. Jewe ayinkamiye speciose. Jewe bakunda ufite Christine. Jewe Barikaneje. Jewe basigaho Marcelin. Jewe Teteho Safari. Jewe Bitunguramye Diogene. Jewe Bugingo Emmanuel. Jewe Habineza Frank. Jewe Habiyaremye Jean-Pierre Celestin. Jewe Harerimana Musa Fazil. Jewe Hindura Jean-Pierre. Jewe Imanideho Clarisse. Jewe Izabiriza Marie Mediatrice. Jewe Kamanzi Ernest. Jewe Kanyamashuri Kabeya Janvier. Ndahiri Rwanda ku mugaragaro. Ndahiri Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzaharanira ubumwe bw'abanyarwanda. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Nintatira indahiro nzabiherwe n'amategeko. Imana ibimfashemo. Imana ibimfashemo. Sino kurengera ibidukikije kuri nifatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo wanyuza nk'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije harakurikiraho Kanyange Foyit, Karemera Francis, Karinje Bubakirini, Manirora Anofi, Mbakishimana Chantal, Mbonimana Gamaliel, Nyamjemungu Winifrida, Muhagiraho Nirere Marie Therese, Niyitegeka Winifrida, Niyororema Jean René, Nizeyimana Pi, Nizeyimana Jean Claude, Nyabyenda Damien, Nyirabazayire Angelique, Nyirabega Italie, Nyiragoneza Atanazi, Nyirahirwa Veneranda, Nyirarukundo Inyasiena, Rubagumya Furaha Emma, Ruhakana Albert, Rukurwa Byoma John, Rutayisire Georgette na Rwaka Pierre Claver. Barafata ku ibendera rya Repubulika y'u Rwanda n'ikiganza cy'umoso, bazamura ukuboko kw'iburyo bavuge indahiro yabo. Umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo wanyuza nk'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije Jewe Niyororema Jean René. Jewe Nizeyimana Pi. Jewe Ntezimana Jean Claude. Jewe Nyabyenda Damiani. Jewe Nyirabazayire Angelique. Jewe Nyirabega Etali. Jewe Nyiragwaneza Atanasia. Jewe Nyirahirwa Veneranda. Jewe Nyirarukundo Inyasien. Jewe Rubagumya Furaha Emma. Jewe Ruhakana Albert. Jewe Rukurwa Byoma John. Jewe Rutayisire Georgette. Jewe Rwaka Pierre Claver. Ndahiri Rwanda ku mugaragaro. Ndahiri Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro. Ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira abanyarwanda bose akamaro.
Unzaharanire ubumwe bw'abanyarwanda. Unzaharanire ubumwe bw'abanyarwanda. Unzakorane umurava imirimo nshinzwe. Unzakorane umurava imirimo nshinzwe. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite. Nintatira indahiro nzabihanirwa n'amategeko. Imana ibifashemo. Imana ibifashemo. No kurengera ibidukikije kuri nipatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo banyuza nk'ibitekerezo byacu kandi ntidugutaswe banyacyubahiro b'inzego nkuru z'igihugu cyacu bicaye hano abayobozi mu nzego zitandukanye banyakubahwa mwese mugize inteko ishinga amategeko mamaze kurahira n'abandi ku rundi rwego bayisanzwemo banyakubahwa muhagarariye ibihugu byanyu n'imiryango mpuzamahanga hano mu Rwanda banyacyubahiro mwese mu buteraniye aha n'abanyarwanda bose aho bari batwumva mbanje kubaramutsa mwese ndizera ko mumeze neza twateraniye hano mu muhango wo kwakira indahiro y'abagize inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite baherutse gutorwa ndagira ngo mbanze mbashimire kuba baritanze hanyuma n'indahiro bamaze kutugezaho mbashimira kandi mwese ko mwiyemeje kutubera intumwa n'abavugizi byo ndabashimiye mboneyeho n'umwanya wo gushimira abanyarwanda bose igikorwa cyiza cy'amatora tuvuyemo yakozwe neza mu mucyo mu mahoro no mu bwisanzure badepite rero mugiye gutangira imirimo yanyu
guhura dutya ntabwo ari umuhango gusa cyangwa kurangiza umugenzo ahubwo ni icyemezo cy'uko tugiye gutangira umurimo nyawo abanyarwanda bizeye ko muzabakorera mukabatumikira mukabafasha kugeza igihugu cyacu ku rwego twese abanyarwanda twifuza mufite uruhare runini mugomba kuzuza ariko tuzaba dufatanyije twese iyi nteko ya kane ifite umwihariko benshi muri mwe muri bashya imbaraga ibitekerezo n'imikorere bizazamure iyi nteko ku rwego rushya bijyanye n'inzira turimo yo kubaka igihugu cyacu mufite kandi naho mutangiriye muri iyo nzira y'ibikorwa mugiye gukora murubakira ku byo abandi bamaze gukora muri iyi myaka 24 ishize ndetse namwe mwari muri ibyo bikorwa gusa mu zindi nzego zitari uru nguru mugiyemo manda yose ibikwiye kwerekana aho tugeze nk'igihugu nk'uko twabibonye mu ndahiro amatora uko yagenze abantu bashya bagiye baza abo twavuze abantu bashya bashya ntabwo ari gusa tuvuze bashobora kuba ari abashya ba RPF cyangwa abashya ba PL cyangwa abashya ba PSD bakomeza gutyo ariko ayo mazina nayimvuze n'andi ntavuze n'ayo mashyaka asanzwe mu nteko ariko hari n'amashyaka mashya twabonye mu nteko ibyo byose ni bishya bitandukanye mu bushya bwabyo bivuga urwego igihugu kimaze kugeramo kandi bigaragaza uko tugenda twiyubaka hari Green Party hari Simberakuri hari abo ni bashya mu nteko ntabwo ari bashya nk'ababandi b'aya mashyaka yandi asanzwemo ibyo bakoreraga hanze tuzakomeza kubikora ariko ubu noneho nabo bazamutse mu rwego basanze abandi bagiye no kubikorera mu nteko iyo ni intambwe iyo ni intambwe dukwiye gukomeza kubakiraho igihe mwese mwamaze mwiyamamaza hirya no hino mu gihugu
mwabonanye n'abanyarwanda uko mwabonanye nabo uko mwabagezeho mubashaka amajwi kandi mukaba mwaragiye hose ariko muzakomeza kubageraho mubasanga mufatanya gukemura ibibazo bafite tugomba kubakemura duhereye no ku nshingano z'intebe Wo kuyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo banyuza ibitekerezo byacu kandi ntidugutaswe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije kuri nipatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo banyuza ibitekerezo byacu kandi ntidugutaswe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije baturage bose bakenye bagomba gufashwa kwivana ubukene maze umutungo wa rubanda ugakoreshwa inyungu z'abanyarwanda bose niyo mpamvu umunyarwanda uyifatiye yiyemeje kubera umuvugizi maze igitekerezo cyawe cyubaka igihugu cyacu kikagera hose nawe utabasha kugenda kuri nipatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo banyuza ibitekerezo byacu kandi ntidugutaswe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije kuri nipatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo banyuza ibitekerezo byacu kandi ntidugutaswe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu mwese aho turi hano twiyumve nk'abari mu rugo mwicare mugubwe neza ni amahoro uyu ni umunsi w'ibyishimo dufatanye kwishima kubera iyo mpamvu imana niyo dushyira imbere turasaba umuvandimwe Gashigire Onaki ahaguruke ndetse mu buryo bwo kubaha imana tumufashe twese duhaguruke
kiduteranyije hano gishyira imbere y'Imana gushimira ko tukoraniye hano turagushimira ko wabanye natwe mu itangira ry'iri shyaka turagushimira ko wabanye natwe muri za kampanye zinyuranye tunagushimira ko wabanye natwe mu nteko turagusaba kubana natwe mu bihe bizaza ugumuvomerere iyo mbuto twateye turagusaba rero nyagasani ngo ubane natwe hano muri ubu busabane butandukanye turagusaba ibyo tugiye gusangira hano ubyeze ubihumanure bituviremo imbaraga zo kugukorera no kugukunda biruseho kugukurikira biruseho no kumenya biruseho turagusabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu n'umwana wawe Yoboyo moro nyawo banyusa ibitekerezo byacu kandi ntidutaswe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije kuri nifatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu Yoboyo moro nyawo banyusa ibitekerezo byacu kandi ntidutaswe intego yayo ni kwimakaza demokarasi no kurengera ibidukikije kuri nifatira gukangurira kwifatanya nayo ubutaka umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo banyuza nk'ibitekerezo byacu dutangira tuva mu ishyirahamwe NGO byo bita NGO Rwasef perezida yashatse kubijyamo ndabyanga ariko tubyumvikanaho impamvu yasigaje mu bashyirahamwe bakajya muri politiki tuyumvikanaho amaze kuva i Burayi tugira ibyo dukora aho hagati dushyitse kuri uyu munsi ni byinshi rero byakozwe ariko cyane cyane ibintu nenda kuvugaho ni ukubashimira mwese abagize uruhare muri icyo gihe abo twafatanyije mu gutangira nk'uko Alex avuze hari ibintu twakoze cyane cyane igihe nari nk'umwanditsi cyane abandi ni ugushakashaka ndibuka Frank ajyaga ambwira ati genuza itegeko runaka ritubwira icyo twakora ku ishyaka nkarizana nkajya muri Minaroc nkarizana ariko kenshi nakoze ibyo kwandika n'ubu nibyo nkunda cyane ariko n'ibindi nashobora so ikindi icyo nenda kuvugaho cyane kuba dushyitse kuri intambwe kuri iyi success abahanga bavuga ko ari ibintu bitatu bituma ikintu gishyikwaho kimwe ni ukugira vision icyo twita intumbero twagize intumbero cyane cyane Frank njya mubwira nti kuki waduteje ibibazo ariko tujokinga kuko niwe watekereje nubwo twamukurikiye natwe wenda tubishaka ariko niwe waduteje ibibazo azana vision ikomeye ityo bamwe irabafungisha abandi barapfa so habaho intumbero kuba washyika ku kintu nk'iki aricyo vision icya kabiri habaho icyo twita strategies na plans ingamba na za gahunda izo zarakozwe tudevelopinga documents zitandukanye ibyandiko bitandukanye icya gatatu ni investment iyo investment iyo Frank atayigira ntabwo tuba dushyitse hano ariko kandi nanone Frank kuyigira ni uko umugore we yamufashije twese twarashatse kurekura amafaranga yaraye umuryango ukayashyira mu ishyaka cyangwa mu mushinga uwo ari wo wese abagore muri risaki nabonye bashaka uwinjiza ariko ntibashaka usohora simbabeshya murareba ko n'umwe mu bakuze so kuba yaramwemereye iyo investment agafata ku mafaranga y'urugo ni ikintu gikomeye cyane dukwiriye gushimira umugore we mu bantu twiganye kuri kaminuza Butare mu bo twashoboye gusigarana cyane cyane muri uyu mugambi twatangije ndumva niba ntibeshe byabonewe gusa niba ntibeshe abenshi twiganye abenshi twakoranye hari aka benshi bagize n'ubwoba babonye tuvuye mu bidukikije tugiye muri ibi bya politike atrekada bahita baduhunga yego nanjye najya mbaze mushime yahagaze nanjye kuva twaramenyana nduva ari 2000 n'ubu imyaka bigiye kuba ari 20 gusa 18 nduva ari imyaka myinshi cyane twarakoranye twaranabanye no mu zimwe twaye ibidukikije twarabikoze n'ibiti twarabiteye n'ingagi twarazirengeye n'amazi twahitaze byose ntacyo tutakoze nanubu tuma gufasha n'abagore bawe ndamushimira cyane ngashimira n'abandi bavandimwe bose twafatanyije nabo nyuma yabo twarangije kwiga bayonari twabonanye turangije kwiga turakorana nawe muri environnement n'abandi ariko nawe muri environnement ndumva
abo twakoranye nawe ngirango niwe na Alex gusa buturanje kwiguka uko abandi nabo ntago byakunze na urumva abo bagabo babiri nabo bashoboye kwihangana kuko tumaze kuva mu bibi byari bifite amafaranga bese twari mu mbere byari bifite n'amafaranga menshi cyane tubivuyemo tuza mu bintu bidafite amafaranga ngo bijye amafaranga n'abantu bake bashobora kwihangana kuba mu kintu gisaba amafaranga utarimo kwinjiza bari bake cyane so nawe vice president ndamushimira arashimira n'abandi bose twafatanyije nabo kuva 2009 barahari 2010 za Saint Paul nibwo ntazivuga murazibuka hari abadamu hano ba Goreti ari ba Fani ari ba Felix zaho bari abantu benshi cyane benshi basambwe umusaza ari hariya Sam bose benshi cyane ntabwo navuga abantu bose ngo barondore twarahagaze ndese banamubaga no kutuva mu Rwanda abandi barasigara abandi baragenda baragaruka nabo bazagaruka byinshi byarabaye so kuba tugeze kuri uyu munsi Imana ihabwe ikibero nabo twabonanye 2013 mwese nabo mwarakomeye ni byiza cyane ko nabo ntabwo byigeze byoroha ariko kandi sivuga ngo biroroshe n'ubundi tu nabo twagiye dufite inshingano nyinshi cyane tugomba gukora nazo ni responsibility bayiyongereye uko perezida mwamwumvise yavuze ati ibyo mwakoreye agahanzi noneho muze mubikoreye mu ntego ntabwo byoroshye urumva n'izindi responsibility zikomeye cyane urumva yaduhaye yaduteje intege ntabwo yaduciye intege ati bya bintu noneho muze mubikoreye kandi noneho urumva ni akazi gakomeye cyane bashimira abavandimwe bo mu muryango abo ba Etienne ba Mashige ba David n'abandi bose abavuye za kure hose na hafi abavandimwe twabanye ba Muzeyi na Zari ba Flavia sizi bakihari babandi Uganda ba Makire ba Yasini ba David nabo badahari bose barakoze cyane ba Flavia twana abanye na Muzeyi igihe yitaba Imana ndabyibuka cyane na ba Yasini ba Mama Grace mwese ndabyibuka cyane Imana ibahumurisha buri muntu wese ndamwibuka kandi buri muntu wese twatumiye wese ndamushimira cyane n'abaturanyi tuturanye nabo hano bashoboye kuza nabo turabashimira ndabona bamwe bahari mwakoze kuza nibo turamara igihe kirekire ariko muzabibuza turi abantu beza nabo turi abantu babi kandi n'iyi myaka nubana tubabaza umuntu mwatangira abantu bagatatu barayibonye ko ntari ibi byacu rwose ko turi abantu beza tuzabana neza kandi namwe tuzabavugira umusanzu wo kuyubakira igihugu cyacu iyo muyoboro nyawo banyuza w'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe.